Uturutse? Nturutse mu rugo, man. Ntuje gukora iki? Nje kukureba. Ubundi ngo nkumaze iki? Kandi wasanga uje kungura. Numvise man, hari ahantu bari kuvuga ngo hari ikiyede. Nihe? Hari ahantu hirya, twagenda nka Hano ino cani. Munsi ndakoresha, ndabuza buri munsi abayede ndakoresha. Abayede barabuze kabisa, abayede barabuze. Twizere ko ikiyede turakibona, bakibonye buriya nababara. Uzi ko amafaranga nahise nyapangira ari ntanayabona. Yesu Kristo. Nahise nyapangira. Amafaranga ntiwari wayabona ngo none uri kuyapangira. Nari nkeneye amafaranga, nari nkeneye amafaranga rwose. Tugiye gushaka akazi. Ingofero ngiye kugashaka. Nawe ugiye gushaka akazi? Ngiye gusenga, ugiye kugakora. Ego, none se ko Reba kabisa, ubu polisi yabaye amadokima atuzuye, ari gutekereza iki koko? Nta mupolisi nawe. Ego, none se ko utabanje gukora izo myenda? Munsi ko nta bayedera, abayede barabuze. Ikiyede uragishobora? Eh. Ewe. Mwadufasha mukaduha akazi. Akazi ndi kugatanga, ikibazo muje gushaka akazi? Yego. Umuzanye n'amabuja wanyu? Oya, ntabwo ari nawe. Mvuye gusenga, nari nje nyine gushaka udufaranga. Udufaranga si kandi nta wundi ko uri mabuja. Iyi none si ndadukeneye. Ikiyede muzi amafaranga kigezeho, mwebwe kubera muri abagore ndabaha bibiri. Gusa wakongeraho na senyisa. Sengeza ndakora kubera wowe uri mabuja, ndaguha 2500 bano mwese. Noneho mwese ni bitatu, mutangira mukora garama amatafari mugarundi. Imana ishimwe rwose, ikiyede. Mugire mutangire. Ewe, turakabonye tugakora. Mani mwahita mugira mukora Urebe naho ubundi ngo hariya amafaranga barayatanga pe. Nk'akanya kamwe ingegera niradukwa mukomere basore, muje gukora iki hano? Tuje gusaba akazi. Muje Gusaba akazi. Abandi mu rukona batatangiye. None si muraduhemba? Mwebwe kubera mwakerewe ni icyatanu. Mwese ni uri gutanga. Ni icyo kubatanga. Ushinzwe iki? Ibintu byose Ikintu ntabwo uri kukibona. Ibintu byose si bizabirabamo ubushobozi n'ubukomere. Cyakora abavandimwe, muze mbabwire, kubera muri abavandimwe, murangura aka kanyanga ka 500. Biraremereye. 2500, aka kanyanga ka 500. Muraduhemba ariko bitanu. Buri wese uramuhemba bitanu. Buri wese bitanu. Mwebwe kubera muri abasore ndabaha icyatanu, mugende mutangire. Ubwo turaguha icyatanu, ubwo nta n'igihumbi ntabwo. Ndabaha 2500, bamugende mukome mutangire mukore, kuko mwebwe mwaje nyuma y'abandi, si byose. Inzara iranyishe. Inzara iranyishe. Sha, ni inzara ukuntu iri kujya umuntu. Turahagije sha, sinda kandi gabanye ni byinshi. Kariya kayobozi. Biriya bikoze ko biri gukora neza, ibiri gukora nabi mvuze ngo ni neza. Reba utuntu bimaze gukora igihe byahereye. Kariya kayobozi. Ngewe ariko. Kariya kayobozi. Ndeba neza. Mana we. Kariya kayobozi. Sha, ndarushe, ndarushe ni ukuri. Ziracyari saa tanu. Oya, mwe mwihanganye, amafaranga Turabwiriza. Amafaranga murayafatira rimwe saa 11. Oya, duhe. Ntibaratwimika. None turakujya. Ubwo turakukiwe amafaranga murayafata saa 11, mwe mugiye Ako yari muno, muze twigirira. Amafaranga murayafata saa 11, mwe mugiye. Uraturengerezaho na senyi. Mugende nawe. Uratwongera. Turazirenzaho Ngo rwose. ya yandi y'akanyango yawe. Nubona umuntu agukubise nk'ibyo ngo ni ukubwira. Nibyo. Ntari tugende. Nzasubira no gukora fate n'ikidebe. Hajya ngo turazana amabuye. Nyuma. Nyine tugiye gukurikizaho amabuye amatafari. Hajya turajya. Sha bosi nawe atenguhaga abantu ubu kuko ari azi ko nashyizemo ibikorwa bimeze nk'inzovu n'ibihugu bimeze nk'imbogo, ubu nari kunkamira. Sha, ibintu birababaje. A few moments later. Ubundi ahaze mwa rimwe. Aba Nta n'agasuru mwa. Ibintu bisigaye byarahenze. Oh shit, not good. Oh, isosi sinimba. Amazi gusa, amazi. Yari yayo. Nta tunyanya. Ntabwo njye mazi. Amazi asa umwe ngo ni isosi. Yari yayo, yarakabya. Ntabwo mazi. Wagira ngo ni ifu y'igiko. Ntabwo mazi. Ceceka, ntabwo mazi. Noneho ndi kuvuga nkumva ndapfuye neza neza. Umuntu arashobora igikarayi. Arahirima none. Aje yanayigejeje mu gice yo Igikarayi udahaze mwa. Oya, nta mpamvu umuntu. Umuntu ni ubusabusa. Umuntu utabona apfiriye no mu kazi ke. Nariye nabaye iki nako munyihanganiye nariye. None waduhaye. Uri kuratira ndetse mwasangiye. Ako ni harabura. Twakundaho nayo amatafari ukatwishyura. Nakijire yanjye, mwebwe mwumve mwe mwihanganye. Mfasha yaguriye igikapu iji. Sinaherutse wigiraga wikopesha kwa murokore murekore yawe ukopa rukundo ari mu mwanya wawe. Ibaze ko yamaye imbada kanya imisosi. Ehe. Caca tanu sinikopesheje ejo bundi ntakimuhaye. Eh, ngamwihangane murokore. Reba. Oya bosi, oya. Ntekereza kugira ngo waka akantu k'agakoko noneho bakakwime bagukopa. Uvuze ijambo sinumva. Reba ukuntu aje ari kuduha n'ibintu by'igice kubera turi gukopesha inzoga nk'amajana yisomaho ngo atagira twamura nako ngo tutagira n'ukuri. Karayi none ndakikorera. Leta irasakira nashaka n'igihumbi. Imbaraga zirabuzemo. Sha, inzara imeze nabi. Inzoka ziri kugonga. Tujyane kamwe nibwo arabyemera ko twagiye. Kujyana itafari rimwe. Sha, tugende. Yarahagije. Akuriko n'icyo atari ikiraro uruhunyira nawe. Tugende rwose. Sinakwivuna. Njye nyivuna natariye. Kubura 11 zikubura. Dore ngo birakonyera umuntu we. 11 zikubura ingano. Aya nayo muyaterura, aya nayo muyaterura. Ngo ujya kuba uri kumbwira utyo. Oya, turi gukora ca twafatanye. Oya, mwebwe mwihangane, naya muyaterura yose aya murayasigira. Uzi bosi mfite ameze nk'igisage udo asanze namwiciye akazi ni ukwita ndoma ngo nywa. None se akubwaga bakore nta mafaranga yaguhaye? None se wowe uri inkokokazi? Ariko nta mafaranga ufite. Uri kumva wa mukozi we, jewe menye ko ndi kapita iyi jiri kubw'ibyo nkora, jewe nawe ukubita ngo mwemere iyi vire iyi jiri ikakuvuza uri ushaka nkugura mituweli. Asa. C'est ça. Oh, ubwo mbese. Ukomeze reba biri ukuntu bihagaze watangira Turashonje, turashonje. Sinibatunga ubona. Gaterura akantu. Mana we. Ah, turatashe zirageze. 10:00. Singirose ndasoje. Zongere nkora ikihede. Nkora. Twishure. Ego, twishure yene twitahe. Twishure, turarangiye. Twishyura twarangiye. Ukeneye imishahara. None twakoreye ibiki? Mwakoze iki? Ugize ngo iki? C'est ça, reka mbahamagarire bosi. Oya, mfite bosi mukuru. Aro. Akakurangiza. None ko barangije uri kugira banige. Amafaranga nzagabona mu mwaka utaha, banki bazifunze ngo. Amafaranga uzayabona mu kwezi gutaha, banki zafunze. Sinzi ikibazo cyabayemo. Gerageza nk'umuntu w'umugabo wigwanaho, babyire bagenda, uzagaba uzaba uragaba. Eye, bongo iki ngo? Ngo nirwane nk'umuntu w'umugabo. Ha. Ntabwo wagenda. Umva, nimucurize amazi, ndaje. Alo, wandangira aba bantu baguraga inyama zo mu nda cyangwa ibindi bintu byo mu nda banze kunyishura. Kwishyura umurage kwirira inkoko ye. Twishure, natwishure. Natumije n'inkoko amafaranga. Wigeso, twishure. Nakundaga kumva.